Mustari, His Excellency. Paul Kagame. Paul Kagame. Wakabiri. Wakabiri. Kabarebe. Wagatatu. Surwo kwa rutonde rwawo. Kanyombya. Leta kapare. Zedori nyama. Nyine banzu de banzu. Akira. Reka ngongerero. Uzabwire Philippe ntakamenyere. Agakufa. Anyo burese ngo bazi, sibyo? Uvuze kuri ministry. Ubundi iyo bavuze ngo ministry w'intebe, bumva ari ministry ushinzwe iki? Kubera cyamwita ministry w'intebe. Je vya ministre w'intebe urashaka kugira ngo uvuge ibindi none urashaka kugira injije ko bavuze ministre w'intege be none nze kuvuga ministre wa meza ministre Nini yo bavuze ministre w'intebe wumva iki Wine wayiche ku ntebe Ikintu cy'ambere nshaka kukubaza Kanyombya How do you feel Urashaka kugira ngo uvuge ngo I feel Peter None ndabikase byose no How do you feel I feel Corinth Ni n'ubuyobozi bubi ntabwo ndye ibiryo bya ahubwo zana iyo nyama tuyisangira. Wese mvire. Fatisha serviette, kureyo serviette ari ubu. Ntabwo inyama ingana icyo cyose. Oya urumeho gatoya, fatisha serviette. Usanze yafashe no ku mugore wawe. Umva na ubwo ni urupfu. The Choice Live. Fundurire. Ushize fundu. Fundu ratangire kurya nari. Ya mbega ikiryo. Eh biraryoshye da. Cyane cyane kuba Aline ari du servir. Ana yanjye nago muzi. Aline ni akazi kose. Mm. Aline kintu mukundira ngiye nuko nta sida rwaye. Dore jo bundi baramutumye basanga ni muzika. Bamushakaga we iki ujya gupima ufite ibipimo se bipima sida. Okay, turebe rero turi kumwe na The Choice Live TV dusangiza amagambo bagenzi bacu kandi tubasangiza n'ibyishimo hamwe n'ikiganiro. Ubu tubonanye n'umutumirwa mukuru nubwo dufite umudirector nawe uri hariya witwa Eric. Ubu tukaba dufite programme yo kuzajya ku Gisenyi tukajya kureba uriya bamwese ngo ni umutubuzi abandi ngo ni umutubura abandi ngo niba ari mbuzi simbizi ariko urwo ryose turabizi tuzi ibyo yadukoreye iby'ukuri akaba yitwa nde akaba yitwa Theobard. Arya ngo na akajisho k'Imana cyangwa ni ntabwo ari by'akajisho k'Imana ni karabyo k'Imana ngo yitwe ibikeri. Ibintu ari kushyira iruhande ni ibiki? Mano y'Imana. Mano y'Imana. Iriya mano rero nasanze harimo utuntu tumwe na tumwe tukuri. Ubu rero tukaba turi kumwe n'umutumirwa muzi usanzwe. Kanyo kandi wari umunyamakuru. Umva nawe. Mikaze rero mu kiganiro The Choice Live. Mikaze se wowe kwaje mu makuru uri umwana kwereje ubundi. Ya ndi muto byo ndabyemera. Ari kugira umeru rwanda na benzi sha ari kugira gukocwe wewe mbiganisha. Uhita bishira hanze. Baragutumiye nguze turye. Uratinda birakonja ari na tinyabuna kanyoma. Ibi biryo ni bikonja biragenda bite ntabwo twishyuza. Ntabwo nabibishyuza kubera ko ni ibiryo tugiye gusangira na Philip Peter akaba amaze gukora accident. Ikimodoka bakaba amaze kugipakiza. Ikimodoka baragipakiye ndaza kubera ukuntu cyabaye niba bagize ngo niba ari mu bavunitse niba ari mu modoka yitwa ngo Dream Trailer niba ari iki gisimbizi niko bimeze rero ubundi wagomba kugenda ureba buryo aho gakeye ariko nana gufasha mikoro itonde ahubwo ndabona baduserivye ukundi ndabona ibiryo bimwe urahera kuri salade si cyangwa urahera kuri ibindi bigira inyama ibindi ni salade ibyo natumye ari byose ni ibyawe Genda ari ibyo byose. Ntabwo ndi ntumbi. Sarade ari igihe umuntu ayirya nk'ibintu byo kuje. Yurere watumiye wigira amagambo menshi ko yakureba inyama. Ndabona bashyira inyama imwe. Kandi yawe. Nasabye sarade. N'inyama. Fish. Ibyo bita ifi. None banza ni ibiboga na bya boka ni ndabiba kubyahira. Kubyahira. Ntabwo inshuro. Reka ngiye ngufashe mikoro. Turakomeza dusangire. Reka ngiye ngufashe mikoro. Nawe urabyahiraho. Cyane. Ni gute se twasohokana ntidusangire? Ngenda rya nta mikino. Agavine twakoze kera nabonaga twenduka kwicwa na kwicwa n'inzara. Hano hari umugabo ufite inumada. Umugabo yarapfuye. Aracyariho. Karacyari kagufi. Kagufi koko. Kuki batababare bari ari? Ngako ntibarya. Ariko bari abantu. Wajya bakubita bakaba barebare nawe ubundi sinzi ko wabamara ukubaha ibiryo niko bagenda baba bagufi ko wabamara dore nzovu amaze kuba mugufi dore fupi mugufi dore nyina wa mbogo mugufi noneho karananutse disi hariya nimuherukana bakubise babamara karananutse kandi baragakundaga cyane ariko n'ubundi ndacyagakunda nuko nakabuze ariko wazakanzaniye kanya reka mwakire ndagushimiye cyane niko kanyo Ejo bundi rero dufite ikirori
Yewe kuri 30 ngira ngo muri ka kigaru urabizi? Eh si Gen Z. Eh si Gen Z kwa Merisi. Eh muri Meet Me Tonight. Eh baba. Isu wazaza tukijyanira. Bakoresheje benshi. Wazaza tukijyanira. Imodoka bayifakije muri gurenti muri barigirite bicyaki imodoka bayitagura. Muri breakdown. Nanyine ni break drive. No ne urabuguzanjana niki. Ariko reka tuzabwire mani bunawe baramugonze. Agongwa n'umuntu w'umukene udafite amafaranga rwose. Nuba yari iki mu bitonde abakene. Cyakubwira ugonze nge. Ahubwo abakene bafite amafaranga ni mugomba kujya mu muhanda. Kukura gonga kukanya bakaguca ya mirenge. Uzatanga amafaranga. Ariko nanye na karift bari bampaye ntago ari imodoka yanjye. Insurance irahari. Nge na karift bari bampaye. Ubwo wayiteye umwaka. Wamugabo wabyihoriye gahe ntago bakuzi wabyihoriye mbere na mbere ariko barakuzi kuri televiziyo banzuriyeho gato nkwereke ni ibyaho uguze nuboya ndakuzimaniye biraryoshye mwene nabyo waguze ikintu cyambere nshaka kukubaza uru rusenda uru rusenda shiramo na gasenda namenye ntaza gushyira kugushyira muri rwinshi aka ni agasenda ikintu cyambere nshaka kukubaza kanyombye how do you feel uraje kugira ngo uvuge ngo I feel Peter no no ndabikase byose no how do you feel I feel Corens ko ndakwishyira imbere nk'akamuruka komeretse bakumenya imbabu none ngo how do you feel uru I feel bad what do you feel uge I feel Peter wimborera wamaze kugonga umugongo barakumba kumenya umugongo wa viri wati umugongo urashize meze nabo nuguhindura ukafiringa korenzi hano nta nabiko bihaba ushaka ikiko bagukarabye ukoresha intoki oya ashani bataruzungura ibantu ku hoteli nge nari sinzi ni ruzungu kandi nawe nge sindishi intoki wangu uri umuzungu kuva kera basho papier kora bise mu rugo babo bimeze bite bameze neza iwanye ntabwo wemere kuhabaza ntabwo uhazi ubaze ibyiwawe ah kandi narumvisha urimo urahisomo papa savana nabamenya oya bari andaye kwasaba kugira ngo banshyire muri community ariko kubera ko nta bushariki ya n'abantu bafite ubu ngubu nayo iby'abahanzi abahanzi nta bufatanye bagira iki kintu muri inyuma watorotse gutoroka ni iki gutoroka ni ukubona nkawe wiguriye akamodoka urakukuza ugomba wabashije kuvayo wazamutse waje kuba ukagenda nk'imbata ugenda utagataga upfa kubona kabenzi twegwe turi inyuma nta sponsor abanyarwanda nta sponsor y'umucuruzi waje nta sponsor y'umushoramari ngo uzamukure baraza rero nibagera ino bakabinyema kandi babiba bari bazima bava muri Kenya ari bazima bava muri mu Bufaransa mu Bubiligi muri Canada ari bazima bagirino ikibicano cyaranyobeye imitima igapfa ariko bavuga yuko ngo umuntu avuka ari mwiza mu societe ari muhindu wasanga rimwe mu bahindura impinja zose zivuka ari marayika ariko zagira kwizi yamara kumera kubagakara nka Eric ewewe imaze kubagakara ukajya kubona ibagakara nka Yves umutima nawo ukaba umukara kabimbwa ukasasamigeri ukaba burebure nta programu ugifite wese kirizana icyo kiko zana areba nk'ingeto areba nk'ingeru uza gusa urubaze uti baba menya na papa savura ashobora kuba gushyira muri community none zara bari njye batangiriye ariko rero kugira ngo azagushyire muri community wagira ngo n'ibindi bindi aguha nangwa arakonkereza umwana wavutse kuko umuntu ukonkereje umwana wavutse aba ari ibindi warapfuye tuvuge ariko we nta mabere ugira tuvuge umugore wa yarapfuye umugore wanjye yitabye Imana yarakubyaye apfuye ari kubyara cyangwa amaze kubyara yapfuye ashaka abagabo bakamutera sida agapfa nawe nuko yifuriza abantu nzi ibyo ngiye sinzi inzira y'urupfu se wowe kutayirwaye ntabwo bishoboka ntabwo ndakubwira utari umusambanyi se umugore wawe agasambanyi ntabwo ndi umusambanyi nkawe kabisa ndakuzi urandusha uceceke nakuvamo uceceke nakuvamo uzi umunwa wanjye ukuntu umeze nakuvamo none nanga ndakuzi sinakubwiye ko utakuze filime hano haruguru niba ari Nyabikenke bahita gute mu biryo aho
nkora etera bwoba nawe iryo etera bwoba naga ari ry'abantu babagabo kanyoma unzi hewo nuko ari uri gukora filime se nwaba ari ukuri nuko akora nta n'igisambo kiba cyarakenye nibyiza filime waba ari ukuri ntago nzi ntubeshya abanyarwanda urahemu kugakena icyo nkundi imana ufite inkoni tutaza ituruka ugakena kubera ko ahemu ese ubasigaye abaye Tamiri. Tarabashenze bajyaga bifugishwa ngo ntamenyo afite yaba bakugibagezaga hano bakari ukuntu urwe. Nyama ntago yinchura. Witonde. Oya ni yawe. Onje uzana serviette kiwerewere. Eh. Nyama ni yawe kabisa ntugira ikibazo sinayigucura. Inyama? Eh, maze nze kureba aho bahera bifugishwa ngo ntamenyo afite uri buyiko. Narya amasana biri se ndingunda. Oya kandi mwari ibi ari ibisarade yinda ari byo biryo. Aha reka nishye amagasende ufite amagambo menshi bajya. Wajya ngo nakwa kundi mu rundi yabuze. None se aho kuri kurya ngenda buzwa n'iki kuvuga ko nacyo ndi mbona ko. Kuvuga menshi. Bari bajye mu rukiko. Amubwiye ati rero tubwire icyaha bakoze. Avuga menshi. Agira yaba ariko. Avuze menshi ati none mugabo. Uri kuba koko. Kuri kuko komera amajambo kavuga menshi bakwenze mu kanwa. Ubu ni umucamanza. Zana hano. Asena serviette na. Nazura. Nago nyirya. Nikuzwanira kuko ntutangira kurya ndagwa ariko ni ngewe goba kwanza. Ngira rero. Ese wowe kuvuga menshi bakwenze mu kanwa. Nawe uvuga make ya kuyango nakuvamo. Ariko suba ari ngewe nawe ufite amagambo menshi ninde kanyo. Narabukanye. Aya nge ni original. Aya ni. Abino biryo birasa neza ariko ndi gufata ifoto. Birasa neza kanyo nawe urasa neza cyane byose ariko ndabona ari inzu ibi ni imikara bibiri azamashaza n'amajeye n'amashaza nuko bayagize umukara akira mfatira agafoto sha nari ndi kumwe ndi gusangira na kanyo mbya wowe uraho ngaho wowe usuku usuko akira mu regende akira mfatira agafoto sha apete niko kanyo Ari turimo turavuga kuri papa Savana bamenya uti ni bashaka abagore babyare. Ntabwo ngiye mbibahatira. Bashatse bakabireka. Uyu muntu utagira umugore ntabwo agira depense nyinshi. Usibye ko ari twavuga ko ntabwo ari icyaha. Ariko tukavuga ko ari umuruho. Uba witeye kuzapfa utavuga uti nta mwana mfite nta mugore mfite. Nshingano ngira ukabaho ngaho urumusonga rero urumuserebateri uzumuserebateri icyo bita silibateri nukugira ngo ukarishye imigeri kuri teri silibateri gusiribanga hasi nasiribanga hasi mfite umugore agomba kunyuza ibirenge urinda gusiribateri kubera iki baba bari aho ba papa Savana bamenya basasa imigeri basiribateri oya papa Savana agiye kurongora Indese mama sabo papa sabo mama sabo arongwe kera urya zarongurwa gatandatu kabiri karindwi umunani afite abana nese ntiyasubira iyo umuntu abyaye ntiyongera akarongorwa ariko niko papa sabo amakuru ye ndimo ndakubaza umbwiye ko agiye kurongora umugeni seramubonye papa sabo amakuru ye Njewe muheruka meze neze ejo bundi filime yujuje episode igihumbi. Mwiraza kurikirana kinuza abandi nka kinuza baregendi bakuru. Natwe ba brand bakuru. Arabikurikirana mbona n'abantu ni abantu babaye banyamuyenda kugira dashobora gufata haka teme kanje kamwe agavuga ataka kanu reka ngashye muri community kugirango nibuza neza imbere nta munyarwanda uteza imbere undi nta muri mwebwe rubyiruko nta rubyiruko ruba guteza imbere ahubwo ni banyamwigendaho uruza kwa mwigisha bamara kumwigisha ukabona muratandukanye mutandukana kubera iki indambi ni ukuvuga uzanye umuntu akarya ibi biryo atigeze arya ahora ate ari ukuruza hano ahora hano agahora ku muryango kigenda kwirukana ngo nyabuna ngo kwa kana kana ari ibiryo byiza wari ushimbo bwa mamiminwa none uje kurya ibiryo byiza ku hotel nk'iyi yaranya
uzajya nigendera na kanyombya dusangire hanyuma nawe wagira ubushobozi bwo kugira ngo wigurire ugatangira gutandukana n'uwakwigishije urumva ngo umuzana niba ari mu kirambi ngo umuzana muri salo ngo akagutera mu mbere mu mbere ni tekeza kuzana umushyitsi byarangire ukaza ejo wagaruka uvuye ukazi ugasanga ngo ni umushyitsi ukamusanga muri chambre yawe urumva umuntu yabaho na kuri turadise yaje kubi wawe yarangiza agashaka kukurira n'ibyawe irimo n'umudamu wawe bwa buryo bw'ibiryo atigeze arya ari mu cyari wabo nangwa se awaba mu bukene ugasanga bibaye ingendo bibaye traveling nangwa bibaye tourism iwanjye agatangira gukora ubukerarugendo iwanjye kubera iki bya biryo yariye akajya no muri chambre ugamusanga muri chambre ugaramenyere ndakwirukana direct ugize amahirwe n'umwirukana wenyine n'umugore ntibajyane oya umugore nubwo ataba hari ariko akajya muri chambre ngo ngiye gufata isume nangwa ngiye gufata utuzi ubavuye udakubiswe ubugira amahirwe ubwo se usanze yafashe no ku mugore wawe mvana ubwo ni urupfu nawe urabyumva tumuhitana kanyombya bagufunga bakafunga nkiburana nzane umuntu wemerewe gufata umugore wundi ariko nta n'umuntu wemerewe kwihanira wihanira se gute areba byemewe kanyombya amategeko urayazi uzasanga uri kumena ibirahure by'igana ujya mu cyumba cyanjye sinkumena amatwi nakujya amatwi areba baravuga ngo igihugu kirakubita imisega igihugu kidakubita imbwa cyorora imisega wowe ujya mu cyumba gute ngo ntawihanira kubera ko ugiyemo ngo ntawe uguhana barabanza baguhane ntibavune igufa uze kujya imbere hari usobanura ukuntu wagiye mu cyumba cy'umugabo mugenzi wawe none se kanyo ufite cano ku buryo uvuga uti ndashaka ko ba papa sava bafata n'akarinki kamwe na bamenya bakankirira muri community bamenya yarabyemeye pe umwana wanjye ari abakwa etaje hano igikondo ntabwo washobora kugira ngo agire icyo ndenza kubera ko azi ko hari njye wamureze twarabanye yarahamirizaga kwa Samusure ariko se hamiriza kujya muri filime ni twebwe twamuzanye dukoze iki dukoze casting aradusaba araza ahubwo ubanza yarakiniye ubuntu ariko araza arakina neza kuko yari afite impano ni na biriya akora ni impano afite ntabwo ari ibintu byo gushakisha bamenya n'impano afite yakavukire aho yavutse niho hari impano akaba yari yarikukanye nibyo yavugaga ati izo filime muvuga nanjye natangiye kuzikina kera burya se kutarya uri gukora firigo nangwa n'ibiki ngeze ndakora firigo nda Amaji de Black karoti Amaji de Black akora amafirigo turashize si umushuti wawe turapfuye ni nko kumva ngo Yesu amumpa amatafari ariko Amaji ni umuhanga arabizi ni akazi ngo akore iki ni umuhanga akora firigo nabikorera biba bimutunze ariko ndakubwiye ngo hari urugero ruzima ni nko kumva Yesu abumba amatafari ese yari umubaji ese wa Yesu yari umubaji ariko ni nko kumva Yesu ngo abumba amatafari ari umusitari ntabwo biba ese se wa Madi uzi icyo yakoraga ni nde musitari wa mbere ntabwo yari umusitari mu kubaza ese wa Madi yabazaga niba ari imbaho yabazaga imbaho sinzi ibyo ari cyo ariko ndi umuntu nakubazaga umusitari wa mbere ku isi ni Yesu hagakurikiraho undi musitari wa kabiri mwitonde ndabaha abasitari ko bameze uwa mbere ni Yesu uwa kabiri Muhammad harimo n'abakobwa ariko bari abasitari oya musitari wa mbere ni Yesu uwa kabiri Mariya nyina wa Yesu uwa gatatu murumuna wa Mariya uwa kane ninde ni Muhammad umugore ntabwo yamenyekanye cyane yitwaga niba ari nde ntabwo ari Sara ninde yitwaga nde ndibagiwe abandi basitari bakurikiyeho hakaba n'abandi basitari bari atari b'abajura nkamwe gusa nturi umujura kweri wava nahe ukanye ubaka kanya babarira wenda kuri kanya dupfuye ikigo kwa kanya abantu babayizi uri kugira ngo usange kuri radiyo ariko hari amahe kabisa
Naguhaye kanyoni unezuruka. Nago uri umuntu mubi. Unezuruka kabisa. Sigo go isiza gitwishurira. Tubanye neza. Oya kugenduka kabura kugyango. Ahubwo ngenda ashaka kugufata. Oya. Urafata. Ugusohokana ahantu ushaka kujya. Oya. Sindi muri gereza ngo uransora muri gereza umfata unsora he. Ntaho ntahujya. Kujya nko kumazi tugakuramo imyenda tukoga. Ndamuze ndohamye. Nakuruhora. Kise ko nabyize koga. Wize hi wanyu ni he? Iwanyu hariya muri shiri uzi ko? Oya, nge ntago ndo washiri. Reka nkwerekano nize. Jewe nize igahini. Ni kuri muhazi. Cyo turakemeranya aho. Si muhazi ni hari nitwayoze. Kabisha ubaye igahini. Gahini nawe ari umustari. Gahini nawe ari umustari. Bene gahini. Hari filime yitwa Bene gahini ya Emmy. Nayo yarasohotse. Uko bimeze kose. Ni ukuvuga ngo kujya hariya ruhande rwa muhazi muri kiriya cyondo nta ubu nibwo itangiye kwiyungurura ariko tuzi ko twaturiye ikibi ko twara yose noneho twe twoze kuri muhazi na his excellency urahazi ntabwo yoga muri ariya mazi we ntabwo twoganye ariko twabaga tureba nka ariya hakurya ahantu atuye ngo yoze uzanyaho weretswe nangwa byituma ariko kuba ngo ntabwo ashobora koga muri ariya mazi ntabwo yigeze abyoga ariko twe twogaga hakurya tureba hakurya iwe aho atuye urebe nka Kivu na Kivu na Tanganyika amazi meza nk'ari ariko mwazi irimo icyondo none se ko na Kivu nayo zurajyayo nakomeje nshaka kubwira handi hantu nize uri kubikwepa inyamishaba nyamva mu mishaba inyamishaba kuki inyamishaba kwiga mu mishaba tu nibitoki n'isina n'iki ni kenyeji ukazano wamara kugera Kigali wamaze gutera imbere ukibagiwa bagenzi bawo icyo nakubwiraga abastari ko bameze babajura nkawe uko navugaga uvuga mwese babwira wewe muri abajura nuba ngo ari abagurushe Yesu urabaze ntamazinduzi ese uri umukristo urasenga uri umwisilamu uri umuyuda ese wamugambaniye ntitumuzi wamugurishije 30 yuda ni umustari wabikora se wagambanira umuntu sinshobora ukabizira Magerageri direct. Sinshaka kubikora. Pamirero. Wari uri mutondeka abasitari ariko ubwo nago twabumvishe neza. Wa mbere ni Yesu. Abasitari babajura. Yesu yabaye umusari mbere. Oya vuga abasitari batari abajura. Wa mbere ni Yesu. Abajura nkawe niwe ushaka. Barnaba. Yari nyokoro me nangwa ni no, ufite nyokoro me yitwa Barnaba. Kareka. Cereka niba rero wahinduye izina. Nta numwe iwanyu umuryango witwa Dismas. Rekere. Ngabo rero abona abariya ni abastari batari. Bariya ni abastari batari. Jereka nkubwira abastari. Ni umwuga wose n'ibyo biri ibintu byose bituma uba umustari. Jereka nkubwira abastari nze. Umustari wa mbere ni Yesu. Sibyo? Ubwo mpita nza mu Rwanda kuko niho nze. Kandi ubwo Yesu ni Imana na mwana ndabajyanisha ubwo uwo ni umwe. Ntabwo mbatandukanye. Umustari wa kabiri nzi muri iki gihugu ni Joseph. Wa kabiri nzi muri iki gihugu ni nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda. Wa gatatu ni na batatu gusa nkubwire. Batatu gusa. Amazina yabo ahera naka. Niyo ngiye kukubwira. Uvuga ngo wowe ubujiji bwawe. Udakora kuvana kuri televiziyo ariko bahe. Nicyo gituma batorose tukaba tutabonana ngo nkwigishe ubwenge. Amazina yabo berukana ugifiringa pita none ubusige feelinga Collins kubera ko hari bakumenya umugongo ze urakibaye kimuga uzaferinga uta ntabwo abukimfirinza umugongo washo Collins ni uzafinga yapfuye harya eh byararangiye nawe muvanye barasigara pita ayi feeli pita none ndi urahari honje w'ikimuga uri abapfuye atazanzana umuzimu batazakuzanira umuzimu naye mubwira abastari batatu hari ubwo Yesu Kristo Imana mwana no gutatu butagatifu niwe musitari wa mbere. Abo nabakenda bwa mu Rwanda. Umwe mu Rwanda umusitari his excellence Kagepuru Kagame. Poro Kagame. Wa kabiri. Wa kabiri. Kabarebe. Wa gatatu. Surwo kwa rurutone rwawo. Kanyombya. Are toka pare. Eferoye toka pare. Nabi. Uri injiji eferoye. Kwikira mu myanya. Na nagubije. Abantu muzi kwitera agateka. Agateka. Kuna agateka se ndi urubane. Ari kuri umustar uzimpamvu ndi bukomere ko nawe uri mu bastari. Uzise. Nuko umuntu ni wanyuma nari ngiye kuvuga. Ni umuntu wari wese witunze kuri uwo nange ni umustari. Aha.
kandi nawe uritunze nitunze se nditunze ndi hene batunga ihene bagatunga inka bagatunga bi ihene barazitunga nako zitunga bagatunga tubati nutundi umuntu niwe witunga nutumodoka namamodoka nabo ngiye ntabwo nitunze ntabwo ndurushinge sindurudodo njye njye menye kubwira kimwe abatari nako wize cyo bita umustar cyo kuba star in english iri ninye niyeri noneho ko ufite igikorwa kwari umugabo wibugiye muri philosophe aravuga ati a vivre sans périr on triomphe sans gloire ugomba gusiga umugani mwiza ku isi ariko akaba bamwe basize imigani mibi nk'ayo mabandi yagujije Yesu ariya n'imigani mibi bari bana ba imigani mibi ariko rero ubusitari bwabo nubwo kwari ubusitari bubi akaba ni ubusitari bwiza none twari dufite ubusitari bwiza kuko turazwi tekereza kubona Biden Biden wenyine areba ndi kumwe na Wiz na Wiz Khalifa ndi kumwe na Wiz Khalifa Biden akavuga ati aka ni agaki nakanyarubaramwe nakanyarwanda araseka aramwenyura uvuga ko na Biden n'umusitari ko wejo bundi ntabwo ari kera ariko ashaka akomeje guseka kuri akishima yamenyekana natuma amenyekana ibintu bya Biden nabyo ubikurikirana kugira ndebaga yashakaga wikindi umunyarwanda perezida uherutse gupfa vuba hano w'icyo gihugu ni wa Irani ndamubwira nawe ubwanwa bw'umweru ni nkatwe twese kwaje nawe ni umusitari nawe ni umusitari ntabwo ari nk'icyo gisuguri cyawe sha uzi ko uri umusitari ndabona imisatsi yawe ijya gusa nk'iya perezida wa Irani witabye Imana mbese kanya iyo ubonye umuturanyi wawe agiye ukabona umuperezida musa agiye awinjira nawe wowe umva nabwo winjira nawe yari igende eh urabikurikira ni ibintu bya politiki ya politiki nkiyihe naze kumenya ko perezida wa Irani yapuye n'ingi bumwishe yaguye n'ingi bumwishe ariko ngomba kumenya ko yapuye bijya kurubuga ese wabwumvisha ibyo Isiraheli irimo irakora muri Gaza biriya ni sawa sinakubwiye ngo iyo ujya hehe oya nicyo kiza buretse barakazana igihugu tujya kubita imbwa cyorora imisega si nk'aho hose ugiye kujya hano hirya ngo hariya hino basa n'udusobanura neza kanyo urashyigiki ibintu Isirayeli irimo gukora muri Gaza yicitse igomba hari mventura hari oya Isirayeli nari nibagiwe Inventura kandi ni kimwe ni kimwe ni kimwe ntabwo batandukanye nta Isiraheli nta Inventura cyangwa nta igihugu cyo kubita imisega kite uti mbwa cyorora imisega nyomza kandi urakina abantu ya Inventura irimo kurwanira ko utari bubakire mashaka wiki bari wambuni wabo kandi nawe numva amakuru yuko avuye Kongo ariyo mpamvu itwa kayita nkore Joy none none na unabuki ariko kuba kwa ase kowekera mu cyumba niko kuva muri umunyamafuti nduvuga ngo rero biriya na amafuti nibyo bazira igomba gukora biriya bintu ni n'ubuyobozi bubi ntabwo ndye ibiryo bya ahubwo zaniyo nyama tuyisangira wese mvire fatisha serviette kure serviette ari ubu narya inyama inganisha cyane oya urumeho gatoya fatisha serviette nangwa se n'ubusahuzi bw'indambi nuvuga ngo wowe urashaka kugira ngo umare abantu kubera kuziko I don't know urazana ibintu byo kwica abantu kumara abantu kuzana ibintu by'amoko urahora abantu ko bavuga ururimi rw'ikindi gihugu kandi baturanye ya ntabwo ari byiza nuvuga ngo rero ntabwo watsinda witwaye kuriya negative jyana inyama shava nawo iyawe irya aho ngaho ntaniki urashaka kuntera icyugazi nuvuga ngo rero bisobanuye ko biriya bintu ubona utangiye umbwira ngo Isirayeli c'est la même chose ni kimwe
Nuba ngo mwebwe murashaka kuzana ibintu by'amacakubiri murashaka kubuza abantu nationality yawe ubwenegihugu bwawe ngo kuko bavuga ururimi rumwe nuba ngo hafi ibihugu byose bituranye bifite bijya kugira ururimi rusa ya Uganda nkwereke abakonjo bavuga nk'abandandi ya kuri goma abanyarwanda bavuga nk'abanyegoma bo kugisenyi giburundi iburundi giye kureba hano hafi unyuze uvira abanyamurenge bavuga nk'abarundi ndabigukurikiranira fata tanzania giye kureba rubumbashi ahantu uvuye hari habaye inama ntabwo hazi urinjiji ko sinama ntiziba buri munsi ubu ngubu birimo kubera hariya hirya yo turayizi ndabwira Tanzania hano baba bakoreraga inama urahava ukinjira Lubumbashi inama bwoko ha inama di Arusha eh wahamenye eh abe inama nyinshi ubwo ngo abantu kuba Arusha kugira Lubumbashi usanga bafite hafi igiswahili kimwe ayo gituma wa muhanzi yagiye kuririmba nuko yakoze igiswahili gice urya wenyine ngiye nta nakandi iyo tangira urye nukubera ubuhara bwawe nangwa bugegera simbizi jyana mayonezi dore mayonezi kumeze imeze nk'amavuta ntazabyibo oya uru rero ubyibuha se ngo bikumarire iki ubyiba kere kubyibushya ubwonko kuko ndabona uzana ubwonko bukeye kaba bwa byimbye bya indi bavuga ngo ni igitwe ngo kiraremere ni bwatumbye simbizi nuko ngo rero kuki utarya salade ry'amafiri turabona ni ya mavuta noneho ukajya kureba ugiye Angola Angola Kinshasa Angola ujya gusanga muri Angola bamwe bavuga iringara bakamenya n'igiki n'iringara rya Congo ukajya Republique di Congo muri Congo Centrafrica ugasanga baravuga iringara na Kinshasa iravuga iringara urumva rero biriya ntabwo babiryoza abantu ngo baravuga Ikinyarwanda kubera ko baturanye n'u Rwanda nangwa se abaturanye babyarana n'abana basa ahubwo ikindi kibi cyane gituma nshobora kuvuga ni ibi bintu koma barashyingirana usanga waravutse hariya hirya ugasanga undi yarongoye mushiki wawe ugasanga turabyara abana bahuje amaraso bahuje n'ubwoko n'igisekuru ni iki ni basekuru sekuru wawe ari umurundi ukagira nyogokuru wawe umunyarwanda biriya rero ni ubujiji butuma ubona intambara zizazi zizana indambi ni interuro y'indambi none se simbi kanyo ibintu uvuze birakomeye jya muri Sudani reka nihirinde kugenda Arua jya Arua ujye Sudani urasanga abantu bari kuvuga hafi indimi zimwe hariya kuri custom Arua Sudani none se kuki abantu baryana badafite n'ubwenge bwo kwisobanurira ni ikibazo apetirate ngero kubite wakantu ubagacupa warakaretse ntukigasoma oya uri nywera ntabwo nywa inzoga shanga byagenze gute se we byitondere inzoga ni mbaya muno inzoga zirakwangiza zikazana indwara zigatuma umuntu atabyibuha ngo amere neza kandi bikazana rwose rero utabaye umujura umusambanyi utabaye umusambanyi urarwana ukiyenda utabaye umunyamahane urakubitwa ugakubitwa kubera ko nta mbaraga ufite ibyo bintu rero ni ukubyitondera ukabireka nibyo tuba naziretse kuko nari ntangiye kumva umubiri utameze neza ndwaye zihorerera ati ubungubu hari impinduka aho wazirekeye Ini tu ni dolar tu mungkin jejer. Nanti saya muri video surat ini cuma ceri, firiti, mashaza, radhi yang bagus sah, ragu makuri sarah jere yang. Aku nak video sah, nak gunting gunda. Kalau buka sangi video nak mana gunda je. Nampuan hobi mari, urjah hidup juga boy. Biar haji sih ini. Kau nak aku, nampuan. Biar minum baju je. Biar minum baju sah. Biar anda kaje. Kau abah ari gushira kandi bagashira kubera ubujiji bwabo tekereza kugira ngo bakubwire ngo mujya ujya kurwana icyo urwanira wakizi
Urarwa ni ibintu utazi. Genda nk'igigorogoro uragenda wiba ubuhene kwibaze wala. Igihugu gikize uriba igihugu kize kiba amahene. Ese wowe wavukiye muri Congo hagana? Ntabwo bikureba. Kayo kubyegereje umutima. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Je Pour mieux sauter, il faut reculer. Un pas en arrière. Et pas en arrière. Vous avez un symbole qui est un symbole qui est un symbole. Vous avez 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 un symbole qui est un Asuye nyuma yagiye yasuye nyuma giye agaruka garutse. Bekagaruka ndamuzi. Namuzi rega nabandi bose ndabaze. Yeah. Rika twigarukire mu byacu by'imyidagaduro uri kumva. Urabona abana bakiri bato muri comedy barimo baratera imbere. Barimo barakora ibintu bikomeye reba nka kirya gitaramo zagaragaraho cya Jeans Comedy. Wowe nti wajya guje gukora abantu ahantu bitaramo kajya na za Burundi kajya na ubu ngubu habuze nibyo umerutse Burundi muri festival nabana bigikondo nabo ari barenze batandatu harimo mukobwa umwe umugore nawe w'intore pe Festival ndaibo na bara abantu benshi ndazanku komene vite nkuko bari bantumiye nkorya comedy yange bihita neza babone iyo bantu mirakuri ruheri narantumira ndaza ariko mbona bitameze neza ndaza ndankora icyo bita igitaramo kimera neza ndataha sigo natashye banye bariyenza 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 ntacyo twaye umuntu ariko nuko yari ko umuntu uriya yari umusinzi yari yaburiwe yanyoye insongo ngo ni umuyobozi ariko ndabyihurira turataha biba ngo rero hariya nakoze nkora ibintu byiza njya Uganda mu bukwe kora show byari ubukwe ngo natumiwe bimera neza hariya gisoro byanabunagana bimera neza bivuga ngo rero noneho nibo bwa mbere ngira ngo ka Kigali mpamagaje kugira ngo barebe talent yanjye barebe ubushobozi bwanjye kandi nizeye ubushobozi bwanjye akaboko ni hejuru cyane cyane bazajya bamenya bati ibi bintu byo kuba dufite amahoro tukaba dufite ikintu cy'umutuzo tubikesha ntibikesha Paul Kagame nabiriya njye nshobora kuvuga ni noneho iriya kiriya gitambo bagiye kugikora tugikore mu rwego rwo kuvuga ngo tubikesha umuyobozi mukuru w'igihugu cyacu Excellence Paul Kagame none tubyitire igipunsi ibyo ngibyo tubyitirire naho kuvuga ngo mugiye kuririmba hariya mugiye gukora amakomedi mugiye gukora ibiki nimwe mwitirire kugira ngo nibuze turebe ko ejo tuzamutora kuko njyewe ndi umufani we nk'uko nawe ari umufani wanjye waragufana are we yavuze iki hari ikintu yavuze kuri igihe ariko ndakizi sinkunda kukivuga yavuze ngo iki kanyo mukunda amatiku mukwenda kumenya muri babanyumenya abandi dituno ndabizi ibyo yavuze ntabwo mbikubwiye ngaho umushimire kubera ibintu yakuvuzeho mu cyongereza nakangurira abanyarwanda kuzamutora mu cyongereza I think and I like to do for Paul Kagame, thank you. For to remember with what am I? Yes. I'm the legend and I'm comedian and a big comedian in Rwanda. And I'm very, in Historia, I'm the big seniors and we chose that is so much.
You are the big cineast. Ah, the big cineast. Cineaste. After this one, I like to say at the young man, the big boys like me. I know big boys. I'm no big boy. Dutore, dutore, por kagando. Mucho ngereza. Ako kantu ka dutore, dutore. We are enjoy to. Ndabyibagiwe. Gerageze. Dutore, dutore, por kagando. Ewa no. My friend. Nyana mashuri nazi. Nabivuga nabi. Utumwopfa kwa bwatambutse. Gatambutse byarangiye none se ubutwa nibwo gatambutse utabyumva rorere ariko ngiye ndikubyumvira gerageza mu gifaransa n'ururimi rwawe rwose dore wavukiye hano hirya muri Congo kandi barakivuga cyane parce que je vais vous expliquer ou bien vous dire de vous remercier notre président excellence Paul Kagame pour un mot qu'il aurait dit sur mon nom quand il était à Gabiro. Je reconnais, et puis il y avait des dirigeants qui m'auraient dit qu'il aurait parlé sur moi quand ils étaient inquiets, ils ne savaient pas rigoler ou bien être en joie. Il a demandé à tout le monde, si une fois vous êtes ensemble, il faut essayer d'être en joie, être en joy in English. Rigoler, essayer de rire, pas de rire, parce que en rien tu ne vieilliras jamais. Dis non, si vous voulez essayer de mieux rigoler, essayez de joindre un petit là, le petit Kakandi. Qui toi, Kandi? Voilà. C'est-à-dire, moi, je suis un grand légendaire. Et pour ça, je le remercie, je lui donne un grand merci, très grandiose. Et puis, tout ce que je reconnais, je vais essayer de rattraper l'esprit, et la morale, et de l'élire. Tumutore, tumutore, tumutore. Gutora, ningu ichi muji faransa. Élire. Tuara mutoye. Non, mucho ngereza. Ah, nabwo nabyo. Election. Election. Gutora ni election. Ako kantu kavuze neza. Gutora mu gifaransa ni election. Oye ayo ni amatora, ndavuga gutora. Élire. Noneho mu cyongereza gutora? Election. Niko. Uri kunisha apeti. Noneho nkure kurya neza, kanyo. Qu'en pensez-vous tout ce qu'il a fait tout pour notre pays? Qu'en pensez-vous pour tout le monde qui sont là pour dénigrer les actions et puis pas les actions même hein, tous les œuvres qu'il a rendu sur notre pays. Vous savez quoi, King James? Il y a un Yamani. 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 Il y a
Where are you going? Where are you going? Wa mugongo we. Cyangwa se yemi bagana. Dore bakabina cyangwa se kanyo. Batsimbuka reba hano. Simuka ngumukeje n'ese byo ngibe nuko ayigina. Gisoze dore inyama. Nyine banzuye banzuye. Reka ngongerero. Ya. Uransuzwa ku biryo nguze amafaranga angana n'iki mu mico na kimwe. Ese kuri ko guta cyano. Ese. Netwa. Irya wewe. Nyine twakwakiriye kugira. Nyake aya watanze. Naye watanze. Oya nyine n'ese yo wakiriye ngo. Niko ari bayo. Uyu yigeza yiri cyama uri amafaranga wowe. Nyine twakwakiriye ngo tukubwire. Bavureke nge ndumva bishwa kuneye mane. Nge tujye ku tugere kugihe ushaka kubaha ibiryo byanjye nguze sahani kugira nguze uturutse he Filipita byanjye nawe byanjye eh nge naje kurya rya gafiriti kamwe umusigire ya kandi sawa ya kandi okay komeza rero tugere ku musozi turebe komeza reka dusoze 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 kiganiro bwije bwije aya gutaha Ele bitarangira. Ele bitarangira kurya. Ari tudu kumereje. Uzabwire Filipita ntakamenyera. Kuko ntago yakumenyera. Bade kubona ko. Ah kumenyera ni iki ntacyo antwaye. Uko afite ubugetura. Oyo gute se. Kugira ngo atwereke ko adashaka ashaka kuza atinze. Twagomba gukora ikiganiro hari izuba rigaragara. Ngamenetse umugongo. Niho wundi wagubise umutwe kwijuru. Semuhanu. Ntabwo yamenetse umugongo aze kubyina hano. Uwamenetse umugongo arabyina. Rita. Ngo ntabwo yigeze ukora accident ngo ari kubyina hano. Aratubeshya. Ibi ni kwa kundi yewe nkubwira yarandiye. Eh. Urumva? Ngo navunitse umugongo n'imodoka ngo yagize gutango nakoza accident. Aba bose ni imitwe ni nkamani buna. Imodoka bayigonze kari bukufu. Ejo dukora ikiganiro. Urumva ngo aba bantu nabateka mitwe. Abatetswe imitwe mbere nk'uko Filipita yabivuze. Guteka umutwe no kugira uteganyo. Ubundi umuntu avuze ngo batetse. Kubeshya abantu. Cyangwa nagira ngo bakata umutwe bakawukira. Abapesti, abapasteri bashaka bakawuteka. Niba se hari ukwica umuntu kuri uta kumwambura. Hari unyambuye we tuzagera. None se hari ushaka kunyambura tuzagera kure. Ninde se? Ntabwo mubuze. Nge mfite power, mfite imbaraga. Imbaraga zanjye nzazikoresha. Nizinanira. Nizinanira. Nzateka imitwe. Kuko njye ndabona mutipe arashaka kungira nk'ikiwerewere kuko mbateza imbere nkaburiza hana bakaba bakanyamu reka tuganire gakeye muri Genesis uzakora ibihe bitangaza tuvuge gakeye akatagira umuntu kumva oya burya ibanga ni rya nyirabo ni nyirabyo ninangira kwivugira ngaha rero abantu bazaba babimenye ntabwo bazaba bazishima reka nzabashimishe kuri wa munsi batabizi bizaba ari kubatungura bizaba ari umunsi mukuru wabo kugira ngo babone kanyombya ari he ari Kigali icyo gihe rero kizaba ari cyiza kandi rero mfite inama yo kugira ngo tuganire ibyo bintu kugira ngo tubitegure neza natangiye gutegura narangije rero mbabwiye barambe batekane bagire umugisha n'amahoro ariko icyo mbabwiye ntimwiyibagize aho mwavuye naho mugana ariko se kanyo reka tuganire ubundi abantu banabyibajije ngo bagutumiye muri Genesis kandi bakugumbye kugutumira mu bavie none bagutumiye mu bajene ntabwo ari Genesis nikubera ko njyewe ndushinze urubyiruko urubyiruko rwinshi baze kuruteza imbere ba Filipita ba Phil Collins oya Phil Collins ni umwe w'umunyarwanda ba Filipita ba Mani Brown na urimo kiwerewere ntabwo naguteje imbere se ubuse ndi gukora iki birangiye hakajyamo ba junior nabona ko junior aguze moto se ni aguze moto nziza afite se wabo afite bosi we uba muri America erega njye ni wasibye ninge utagira bosi uri muri America yaba namugiraga nanjye bameze neza na kuntagiza abanyamerika bari muri diaspora nkababwira mwafashe cheno tugakorana kugira ngo ngire iterambere nabo bameze nk'abaki nk'abanyarwanda batatu shobora gutanga sponsor ku bantu b'abahanzi kubaka amazu y'ubuhanzi y'iterambere biriya byo rero nicyo gituma abahanzi benshi bagwa bagasigara inyuma ukabona umwana arahimba ugasanga nawe umuteje imbere ahubwo ejo bundi babaje minisitiri bamubwira ngo ese nta kuntu twagerageza tugateza abana imbere
kaba bavinga inganzo bita babwira rero nabana bemere uwo mwana bivya kingana nabana bemerewe kujya mu bintu nk'ibyo mureke kubabanze bakure bazagegekeza kanyo reka nkubaze kandi kindi minisita aravuga ati niba udahagurutse nta uzaguhagurutse nta uzaguhagurukira rwose kanyo reka nkubaze ugomba guhaguruka burya ngo umugabo arigira kwibura agakufa agakufa kanyo buretse nkubaze sibyo uvuze kuri ministri ubundi iyo bavuze ngo ministri w'intebe wumva ari ministri ushinzwe iki kubera cyamwita ministri w'intebe je vya ministre w'intebe urashaka kugira ngo uvuge ibindi none urashaka kugira injiji ko bavuze ministre w'intege be none nze kuvuga ministre w'ameza ministre nini yo bavuze ministre w'intebe wumva iki w'intebe wayice ku ntebe noza abandi ntago bicara ku ntebe abandi bicara ku ntebe idasanzwe iriya ni idasanzwe ministre w'intebe burya rero aba ari umuntu utegeka igihugu mu rwego ari umwungirije wa perezida akaba ari utegeka igihugu amategeko yose akaba yazi uko agomba kuyadirisha ushatse kuvuga ngo uhora yicaye ku ntebe ariko akoze amakosa yivahoda yakoze ibintu bibi bidahuje n'amategeko asanzwe amategeko y'igihugu avaho nta mpamvu yo kugumaho ntabwo aba yicaye ngo ya ntebe yicayeho azayirambiraho ariko igihe akoze amakosa avaho byaba ngombwa tukamugurira n'undi ntabwo ari igitangaza icyo ngicyo byo rero byo kuvuga ngo minisitiri w'intebe urashaka kuzana komedi mvuye minisitiri w'intebe w'ameza w'amadirishya w'imiryango uri umuntu mubi aze muganire icyo kintu kigarukeho iyo habaye kubera iki habaho minisitiri w'intebe ntihabeho na minisitiri w'ameza aba afite icyicaro kimwe kitameze nk'icy'abandi kuko ushobora kuvuga ati hari minisitiri w'intebe n'umwungirizi ntawe umwungiriza minisitiri w'intebe se ubundi abashinzwe wungirije nawe minisitiri w'intebe abashinzwe iki abashinzwe ku ebantu urambaza ibintu bya politiki ntabwo mbizi are bata anesha kuriya Okay, reka ngiye gusoza ko ngiye kugenda hari akandi kazi kantegereje kanyo reka dusoze ikiganiro sibyo nanjye ni minisitiri w'intebe wanjye w'intebe Minisitiri waza ukicara mu ntebe yanjye nshinzwe kwicara mu ntebe yanjye ukaza mu ubu se wawe hari intebe ugira wicara bo wenyine yari nta wundi ugiyicara utazapima no kuhaza uzanye inzara yawe nangwa uzanye umutwe umeze nka wotameloni iwanjye umuntu uje aba afite nk'icupa rya wisiki agashyira muri firigo akazane kabaragara igura ngaye ijana na mirongo itanu kakandi gato kaka ni ijana na mirongo itanu ijana na mirongo inani gatoya ntabwo nabona akabura se narayigurishije kubera inzara sinari mfite imodoka kera se ntabwo izi ya salete yanjye nayigurishije nawe mfite n'indi nawe ndayigurisha na moto irashwanyuka ashyira mu myunyu uzi ko ndaho ngaho gusa ariko imana izakora nzagura iyindi nta perimi ugira gutwara se bigomba perimi ufata urupapuro ukandikaho perimi de conduire bagusaba perimi irihe ngiyi mbese ntabwo abisoma agomba kubisoma perimi de conduire ngiyi ukabere ku rupapuro perimi de conduire ngiyi ubwo se usoma ko byanditse wiyi wabyiyandikiyeho se hehe biba kwandikaho perimi de conduire setu polisi yabikubaza perimi de conduire ngiyi kereka atazi gusoma none se ibyo ngibyo bivuze yuko ufite uruhushya rwo gutwara imodoka kanyuma uze wowe nanjye nkakubwira ngo irangamuntu nkakwereka agafoto ushaka imyirondoro ushaka imyirondoro kanyombya uvuka aha ngaha nkakwereka agafoto ntabwo nkubita nkakwereka agafoto si njye se wiranga akira mpagaragaye nyine zitagaragara nk'umujura nangwa iki reka dusoze ikiganiro cyacu reka nkwereke indi uruhinja ariko ni njyewe nguye akakanya washaka irangamuntu yanjye mvuka nkakwereka akuruhinja bantwaye gusa barafotoye neza twari dufite amafoto abantu bose ntibagiraga amafoto reka tekinoloji yaraje niyo yatumye dutera imbere tukamenya ibintu bakoze irangamuntu ukerekana irangamuntu n'imyirondoro yose bakoze perimi de conduire ukerekana imyirondoro yawe na kategori n'aho wakoreye nawe buriya ngo ubwe nakubeshyaga werekane perimi de conduire yanditseho urupapuro gutya sinzi aho wagarukira bagutandukana nyine
Niki wumvaga twari kukubaza tutakubajije? Ibyo wambaje birahagije nakereka ni ushaka kuzana umufuka wa general ugashyiramo. Ubishimbo ugashyiramo bikuzo. Ni ibyo byo wambaje ni ibyo cyari kushatse kubaza ibindi nabigusubiza. Tuzakomeza mu gice cya kabiri cy'ikiganiro cyacu. Kanyombya ubutatu uzanyaranira ubavuze. Reka rero turebe The Choice Live TV ko ejo bundi bafite ubutumire bagiye kunumira ku Gisenyi. Ngira ngo tugezeyo hari ubwo twakora comedy show, comedy night, tukayikora ku bushake bw'abanyarubavu. Hanyuma tuzaba turi kumwe na wa muntu wa wundi Mpano y'Imana nawe. Ndashaka kumukurikira ndebe amaherezo. Ndashaka kumukurikira ndebe amaherezo ye kuko biriya ngo babyita ngo magi noir, magi blanc. Reka mukurikire ndebe mpaka ndebe. Aka nyagoye kwira mpano ntiwakishima. Nayo nyene niyo mfite irahagije. Iyo mfite irahagije, iriya mpano ye turashaka kureba niba ari impano nyakuri. Turebe ko yayisangiza iki abanyarwanda kujya gutureba aho twageze. Kandi afite ibibazo byinshi, dufite byinshi tuzamubaza. N'umunyamakuru azakekeye ko nzamubaza byinshi abisubize ambwira impano imva n'imvano yayo hanyuma anyereke uko kuri kwe muzakurikirana icyo gihe rero turi muri Rubavu dukurikirane atazatubeshya yego urakoze cyane kubana natwe muri kino kiganiro dushimiye umuntu wese wabanye natwe reka dusoze abantu wicare sekanye wowe wabaye iki apeti wanyakuba ndakomeza kurya nk'inkoko toragura Yes, reka dugushimire cyane wowe wabanye natwe muri kino kiganiro dushimire na Kanyombya by'umwihariko Kanyo wakoze cyane. Murakoze nta nyama mbahaye. Ariko n'indi wayisigaje nayo uragaruka. Ugaburi umwijusi burarwana wanze kurya utaho.